ariko bingoze barusaba igitega yego none kintu cyantangaje ntaga ingoze byari ubwa mbere tuhaje nitwe muri commune mutimbuzi baraguhanyura urabyakira gusa ndabyakira nkora nibishoboka byose harimo namananiza menshi ndagerageza uko nshoboye kuko sinavuga ngo nabwo ibyo nasabwaga nabyujuje ijana ku ijana kuko inzira zimwe zari kunsaba no kuzuza ibyo nsabwa zahise zikinga sabe buri uzi ko bampagaritse nahuriye n'ibibazo hari hakurya wandikire ni nawe nandikiye leti unandika kubita utababarira nsaba imbabazi mu ibaruwa ifunguye nayiteshwa agaciro bahamagara n'abayobozi bose ukuye abiwacu abanyobora bakigira nk'abantu batabizi bakavuga ngo ibyo ibibazo umuntu yaravuze ati ntimuzamwakire itangazamakuru ryamuhamagara akavuga ati ibyo ntabwo ari twe bireba ahasengera ahasengera babwiye bati mutazavuga ngo tse bakicicikira njye Bugande ni naho corona yansanze mura n'intambara baranagukubita abantu bamwe bakanyataka wowe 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 ntago tugushira amakenga ubwo bashaka kuvuga iki tuwuri maneko y'u Rwanda cyane njye nzi n'abantu nkahangaye nigeze kujya baranyirukana ati tubare gatatu niba udashaka kuzasubira iyo wavuye utagira urwara mu birenge ariko njyewe bino bintu nabikomerekeyemo ndangije nabane nanjye nzategereza ndebe umuntu umwe yageze kungubitira umwana w'umuhungu mfite witwa Gadi bimwe abana bakina noneho dukodesha urugo rw'umuntu afite umuhungu w'umusore ufite imodoka bimwe by'abana aragenda afata ibuye afata ikintu cy'ikibuye ayandikaho bimwe biga mu ishuri sasa nyir'ubwite aramubonera nta nubwo yabonywe n'undi ngo babimubwire yaraje gufatira umwana ntago nari ndaho hafi amukubita urushyi rumwe rw'abagabo yari umusore ufite ibitoki amucanye gukuba nk'enyenye umwana byimba itama byimba amaso umusaza ari urushyi rumwe none mbonye ukuntu umwana yabaye nabi njyayo ntanjya kujya kuvuga bya bigande byanjye bitanashinga neza mbicurikiranya yarahagaze arambwira ngo sebo njyewe ntabwo buremba nshaka kuvuga ibikomere byaneye bya biri n'izina azana inkoni imbere y'abana wabyaye akubwire no mu kinyarwanda wari uzi ko ari umuganda akubwire ngo ndagukubita abana bumva bumva nyine babaho batazi ko hari umuntu wakubita papa wabo abana batangira kurira byose ntabwo ari ingaruka z'uko nari narabuze uko ngira ukereka tunabihindure ko ari ingaruka z'ibyaha ariko nimba amabwiriza aravugaga ko wihannye ukisubiraho kandi hata raporo zaratangwa ibigage yerekana nakubwiye umuntu akoze ikosa mukanamuhagarika mwakabaye mumwitaho kuruta kurindira ngo muzarebe ngo ahinduke ese imbaraga zamuteye kugwa ntizakongera kumugusha kuki mutamufasha murajugunya mwebwe ngo muzategereza ahinduke ubu se ntabahagaritswe bakagendera rimwe ubundi si ubwo ntabwo nimba koko abantu ari itorero ari umubyeyi ntirizabazwa abana ryabyaye rikajugunyira satani igihumbi ku ijana bakakubwira bati runaka uzagenda umuterete ni wowe waguhemukiye burya sitwe ntabwo ari twebwe umuntu wabimbwiye nyihanganire sindi bumuvuga izina reba w'umupasiteri ukuyobora akubwira akarira Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko mu bice binyuranye by'isi aho muri ibintu bimeze neza ku muntu udukurikiye none ahangaha akaba atamerewe neza mu buzima bwe ndamukomeza ndamubwira yuko mu buzima tunyuramo tubamo umunsi ku munsi niko bigenda hari igihe biba byaryoshye hari igihe biba ari byiza hari igihe biba bitunganye hari igihe biba biri ku murongo hari igihe tuba turyohewe ariko mu gihe gitunguranye bigahinduka igihe byahindutse
benshi ducika intege benshi tubivamo ndavuga iby'Imana cyangwa ibyo gusenga ariko burya niko mu buzima bigenda uyu munsi bari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi babimeze neza ejo bigahinduka iyo byahindutse ntitugacika intege tujye twongera dutekereza yuko yakoze bya bindi nibisigaye zabikora shaka no kubona murashaka visa cyangwa ufite ibindi bibazo kaba bitari gukunda ariko humura munsi umwe uzabona visa munsi umwe uzabona akazi munsi umwe uzava mu bitaro munsi umwe uzasezerera ubukene umunsi umwe uzaba umukire munsi umwe uzabona Minerval nakiriye Theo bose babireba urakoze numvise ibintu utondagiye bavuga gutondagira gutondekanya aya gutondagura nimwumva ari ibintu wari buvuge niba bivuga ngaho bivuga bavuga ngo umunsi umwe uzabona visa ahita avuga nise ushaka ibiryo by'ijoro rimwe umunsi umwe uzabona ibiryo muri akenshi umuntu ukeneye ibiryo by'ijoro rimwe rimwe ijoro rimwe avuga ati ndarara ndi atabari byose keretse nyo ya profesana kuri internet ariko buryo umuntu wabashije kugura internet buriya nta biryo ufite si byiza kugura internet tutarabona ibiryo oya njewe ngendeye tu ariko umuntu yanarebera ko yundi nicyo mvuga keretse yarebeye ku gatelefone kundi muntu cyangwa yagiye kuri ahantu kuri wireless eh ni nk'ibyo na nabyo birashoboka uwo ngendeye binjemo gusa naho gatumuzu ajye kwanga umuntu umwe uzabona ibiryo kuko nabyo yatari ikintu bita inzara ikintu kirenze ndabizi inzara ndayizi ntabwo nuko ntazi nimba nayigiribwa n'inzara Nimba inzara nayigigira inzara nibura ngo yumve uko inzara imera ni nkuko wakwibaza ngo ese urupfu rujya rupfa cyangwa rujya rupfusha hari ibintu ku isi cyangwa bitajya bigira ibibazo mbese te wari uzi ko abantu bagwa neza abantu beza ariko bakunze guhura n'ibibazo ariko nanjye ibyo bintu nsigaye mbyumva mbyibaza abantu basenga cyane abantu bagiye ejo nakiriye umumama twaraganiriye udasenga kandi ni umukire Naramaze ni kandi ibintu byawe bijya bica amati cyane. None se nazajya ngo gukira bituruka ku gusenga. Hari abasenga bagakira hari n'abakira badasenze. Umugisha ukaza utanasenze. Yego. Ahubwo ukajya ugira ngo barawukuroze. Ugira ngo ni nk'ibirozi bamuteye. Wabona muzi ukajya uvuga atari ko nguriya. Abantu bose batuye uwe abigenza. Bakajya bahita bashyiraho kandi ngo dore. Ubwo byo navuze nyine. Kandi none abantu birirwa mu butayu abantu birirwa basenga abantu birirwa ba iwan ntibikunde ugiye winjiramo wamenesha ibintu bimwe na bimwe mba naragize amabanga wayamenesha ariko nyine imana niyiza ukuntu bigenda imana izi ukuri njyewe buriya byose nishingikiriza ku mana wandakarira cyane ndavuga ati kutarakarira imana nta nicyo wabihindura ndatuza hari indirimbo iba muri koratuni yawe umuntu yitabiraho kuri telefone yawe ndayizi iyo umuntu arimo araguhamagara ashaka yabisekeje wowe ahubwo hari abajya bambwira ngo ngira ngo ngureke ngo ntumfate reka nanjye nyishyiremo wumve iyo umuntu ahamagaye Theo ubu noneho ndashaka kubaza impamvu iyi ndirimbo ariyo witabiraho ngo amaboko y'abantu uretse wumve Uya aranukatiye haryoshye Oya nubundi yari kuza ku nitakuvumye nibareke kwivuna Kuki ariyo washyizemo rero Ibyasamye ntibizakumira Nase si ubucuruzi kaduheraho Oya ibya mbere byo nubucuruzi Hanyuma kandi nini yanjye nyine kubera icyo wahisemo hari guteza abandi imbere kandi nanjye nkeneye ibyashaka hari izindi nyinshi ufite kubera iki indirimbo ariyo witabiraho nyitabiraho nyimaranye n'igihe kinini niyo koratuni nkoresha niyo yonyine ukoresha ivuze iki ku buzima bwawe ivuze ku buzima ko ubwo imana itamvumye abantu nibareke kwivuna kandi mvuga nti ngikuraho nshyira no ku wundi byaba biriho ndavuga ati ubwo imana itakuvumye ashake abatari nanjye abantu nibareke kwivuna kandi hari igihe umuntu uko kwivuna kwabo ni ukongeraho imivumo yabo kandi utavumnika imana itakuvumye nta wakuvuma reka mbanze nakira Theo ni umukozi w'imana ni umuririmbyi ni umuramyi ni umuhanzi benshi mukunda abumva ikinyarwanda muri rusange ku isi muri benshi cyane
uyu mugabo akundwa henshi namubonye Burundi mu bitaramo yamaze igihe azenguruka akorerayo agaruka mu Rwanda n'ahandi hatandukanye yagiye aririmbira mu gihe cyarigishije mutamubona Theo yari mu kazi yari mu murimo niko bajya bavuga w'Imana wi ariko nariko ni umurimo ibyo byose si ibyo byose si umurimo ibi nabyo ni umurimo sibyo yego nta murimo utari w'Imana keretse wo kugira nabi yego sibyo hari umurimo utuma abantu buzima bugenda neza muganga ni umurimo w'Imana igisirikare ni umurimo w'Imana sibyo se kipolisi ni umurimo byose nkeka ko iyo bigamije ineza ni Imana ibibishyigikiye amina sibyo ndavuze ngo amina eh hanyuma rero tugiye kuganira nkuko bisanzwe iteka iyo namubonye turaganira ndi bigiye twahere tuvuga ntabyo kuvuga ngo ni ibibazo ngurumva ngo ndakubaza ngo natonde Theo ngiye turicara tukiganira ni nkuko nganira nabamenye turiganirira biragenda se Theo biragenda cyane muri famiye mumeze neza turashima Imana eh namukanye ibibazo wabikemuye ndetse nagabanyijeho iyo uvuga ngo nabikemuye ugenda ugabanyaho ibibazo biragabanyuka Theo nubwo mu barokore bajya babigisha ngo mugende mwororoke mwuzure isi ariko hari abigera nkavuga nti ariko se ko bikaze birakaze nanjye nshyigikiye ko bikaze ahubwo akavuga ati ngende mwororoke kororoka birakaze kwishyura minerivare z'abana barindwi icyarimwe none utabishyura ubwo uwo wareka nyine yasigara Theo reka duhere ku rugendo tugiye guhera ku rugendo rw'ibitaramo wakoze i Burundi nabonye hafite abafana n'ahandi wagiye ujya yego ni Bugande wasubiyeyo ngira ngo cyane reka duhere i Burundi njyana niho wahereye tukimara gukorana ikiganiro niho wahise ujya waririmbiye hehe na he i Burundi byagenze bite ariko se bura nahereye i Burundi ukigiye nge wambwiye ko ugiye kujya i Burundi ni naho telefone itacagamo mu bindi bihugu icamo nyine i Burundi ngiyeyo kenshi niyo mpamvu mpise mbyumva nibyo nagize ibitaramo byinshi ariko byose byagenze neza kuko n'ubu mfite y'ibindi ugiye gusubirayo ahubwo se kera mu cyumweru gitaha ku wa mbere nzaba ngiye n'indege kandi ntabwo uzongera kuvuga ngo we warayimenyereye bizana ibintu byo gutota ngo we bira ni ibya kera ariko nyine ntacyo bitwaye ehe twari duhereye wowe urivugira ngo twiganirire twari duhereye ku bitaramo by'ibitaramo mu by'ukuri nk'uko nawe uzi igihugu cy'u Burundi ni abantu tuvuga ururimi rumwe ndetse n'imico ubona ntaho bitaniye n'uburyo tubayeho n'imibereho mbese niyo mpamvu ituma nanajyayo cyane n'abantu tuvuga rumwe niko nabyita hari aho nigeze kubona waririmbiye niba ari ngozi hari abantu kweri video narayipostinze nawe uzamo muri komanteri niba mu ngozi ni he nakanga kuza muri komanteri sinabibonye njyewe ni ngozi hariya aho bita muri stade yitwa Agasaka Agasaka stade stadium cyangwa gutyo ko mujya muri hari hameze gutya ngo hari huzi wowe muri ya wabonye nyine video ure warebeye ku mbuga ngurukana bumenye ni kabarundi bavuga birarenze uwari uhari live gutyo ureba n'inyuma ho kamera zitarebaga ureba n'inyuma ya stade wanyuze no mu nzira ureba byari ibintu ntago numva ngiye kubivuga n'abambeshye ushobora kuba aricyo gitaramo cya mbere nabonye kitabiriwe n'abantu benshi kuva ndirimbye waririmbiye aho ngaho mu ngozi ahandi twaravuye tujya n'ahitwa Igitega naho abantu baraza naho bari benshi kuriya amafoto se ntahari ariko ab'ingozi barusaba Igitega yego none ikintu cyantangaje ntabwo ingozi byari ubwa mbere tuhaje ntabwo ari ubwa mbere uhari ntabwo byari ubwa mbere cyari igiterane tuhakoze bwa kabiri abahaje ari bo baje n'ubushize ariko abantu baritabiriye biteye ubwoba nuko uzi uti biteye ubwoba nuko wari utarakomeza hari akantu k'agace gato na postinze kuri status yanjye ako nko bije ukuri
je mangira ngo nashize abantu bose barareba nk'ubona umuntu nibwo akibibona ngo abantu nihe bishaje ari byakeye nabwo umuntu wese ubirebye nta buri kintu abivuga bari benshi cyane aho ni mwahisemo kurikizaho gitega muva gitega tuvuye gitega twaratashye mu Rwanda hanyuma nge ndongera nsubirayo nanone bimeze nka bucece noneho bitari public cyane bitamenye ubwo sawe ugiye kuririmbira abandi bucece emva abandi hehe aha ahandi hano itwa muri commune Mutimbuzi Sugusetse Mutimbuzi usetse commune usetse ko havuze usetse ko nagiye bucece hitwa commune Mutimbuzi uburyo havuze abantu b'Mutimbuzi munyiyereka muri comments bara nta muntu w'Mutimbuzi uri kureba iki kiganiro nago yabura nese si Burundi nyine barahari ehe nuko nubakurikira ibiganiro byawe mba mbibona uje Mutimbuzi mvayo ndagaruka ikigali nsubirayo yamaye Mutimbuzi nanone nono nkorera Bujumbura mu mugi neza Mutimbuzi iri muri rirare niko nabyita nimba itaraje muri Bujumbura nayo hagati ariko abadukurikiye baba babizi kundusha nanjye utwomenye ndatuzirikana ariko ntago iri kure kuko ahantu iri nari nakoreye mu gace kitwa Nyabunyegeri Nyabunyegeri ako gace ngiyeyo kabiri kubera kuhakunda bizarangira ubaye nka Sendere wo muri Sendere ajya avuga ko nta mudugudu wo mu Rwanda batazi izina Sendere none subwo ni wewe wenyine subwo bazi ubwo ubundi wani wasanga no mu midugudu yose ntawe batazi sabe ubuse uzi ko hano abantu batakumenya gusa tewe bose babireba nta mudugudu buri u Rwanda batazi iryo zina bose babireba njye maze kugenzura mbona ahubwo wasanga nta nzu wenda umudugudu wabubara ko harimo abantu bamuzi ahubwo njye mvuga ati burahari hari urugo batanze kandi bazi bose babireba nk'indirimbo gutyo kandi ibintu Imana yari yarabaye kubwiye ahubwo nago yabimbwiraga none ko bingana gutyo ndetse yarambwiraga ngo mu mudugudu cyangwa ngo ahantu hose yari yarakubwiye ko ibintu byinshi bimera nk'ibiciye amarenga bikazaba binini byabaye binini kurusha uko yabikubwiye ahubwo cyane mbese ni nka kumwe bavuga ngo imana ikagu ugasaba ugasenga nk'imana ukayisaba ibintu ukabona hazeho n'ibyo utayisabye kandi nabyo byiza aha waje kujya no muri Uganda nagiye no mu Buganda nkorayo ibitaramo bikomeye nabyo ninkubwira ngo cyane nabwo byemere bibiri ubu hari abari kwibarira amafaranga avanyamo bati tewe yarakiye none none yabura ntiyabura ariko ntago wamenya umubare ikibi icyangombwa ningiye kuvuga ngo ikibi icyangombwa nuko ntaviriye maho nakoreye imana nkacyura n'umugisha w'amafaranga mu myaka nka cumi buretse nkavuge gatoya kuko hari igihe tuvuga ibintu tukabirenga kandi bavuze ngo ni ukwiganirira kandi ndabikunda nko mu myaka cumi n'itanu ishize iyi nshuro nagiye i Bugande none ubwo si i Burundi nibwo najya hano ndaririmba abantu baranterura banshyira hejuru atari umuntu umwe wenda ngagushyire nko ku bitugu barasimbiza nka kwa kundi ikipe batwaye igikombe ndumirwa ukumva ko n'ibifaranga bagenda bagushyira mu mifuka sabarama pe ahubwo sinzahana amafaranga ajya no mu Bugande umva ikintu mu Bugande nabo bagira cy'umwihariko twahoze tuvuga iby'i Burundi abanyarwanda cyangwa abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa abantu baba mu Bugande bo uburyo iyo biri gutanga amafaranga ibi ndabivuga nabisubiramo nta muntu wo mu Bugande waguha inshuro imwe araguha kongera akongera yaguha n'inshuro esha uko anezerewe arahaguruka akaguha wakongera akishima akagaruka akaguha n'ejo mwagaruka yafashwa akakongera cyangwa aba yavunjishije oya umuntu avunjishije uramubona reka n'abantu badatunga avunje cyane imana yahaye umugisha abantu mwese ndabasabira gutunga yatavunje cyane hari n'amafaranga atavunjika cyane oya hari abantu badahura n'utunote duto bitewe n'aho bakorera n'ibyo bakora bitewe n'ayo bafite usa nk'umuntu ucuruza inyanya ku gataro
ariko nawe yaguhaye abaguhaye agomba kuba avunje cyane anyine ariko ibyo biterwa n'akazi ariko buryo umutima ubungana n'ufita yatavunje nje niko mbabara n'umuntu niyo yame giceri kijana uwo mutima wonyine niwe mbara kuruta igiceri hanyuma Teo iyo urebye hano muri mugeze ugashingira ukuntu byari bimeze nko muri nko mu 2005 sibyo yego aho umuririmbyi wa gospel nka Teo yagombaga kuza akaririmba bakamushimira bakaguha nk'ibiryo gusa mukajya kwiyakira warangiza akaguha nk'iti cya 2 cyangwa niba nayo oyo bijyanye inyuma cyane geza no mu 2009 wende ugeze no muri 2010 hamwe na hamwe jewe iyo uvuze ngo karirimba ngo bakagushimira gusa mukajya gusangira ibiryo ugataha uvuze ibiryo re ngo nokujya gusangira na pasteur nyine uya rega nacyo bitwaye none hari n'igihe nimba ari ibyo uzanye uvuze ko ari ukuganira gyaraho nagiye sindi buhavuge kuko ibintu ndi buvuge wenda ntago byaba bigaragara neza njyana n'umuvuga butumwa turi babiri turaharara buracya dukora igiterane turasoza ariko gutaha bisaba gutaha ejo kubera hari kure ya kaburimbo mu Rwanda umva icyakurikiye kumwe rero barakuririmba abantu bakaza kuguhobera banda mutsayeza kuzwe kugwera ko niyo umuntu abagaturika yego nyine bambaye n'amashapure ariko baje mu giterane n'abasilamu bambaye ingofero none ikintu cyanangaje ndahoberana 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 ndabisoza guhoberana none umudiyakoni aza kuntwara ati ngwino tujye gufungura sabet mpageze nsanga ibiryo babiriye barabina none ndebye ku masahani y'ababifite umuntu afite isahani atagaragara uru yuzuye none ndavuga ntiwenda baraza nko kwijijisha agenda bakoraho nk'ikirayi kimwe kimwe cyangwa kuko n'ubundi sinaryaga byinshi nticyagiye kera nari nanutse meze nabi kurya nta peti nagiraga ucyambara ikoti naryo rikakwambara twambara nuko nguka ukuri baravuga ati byashize bakabaza ati ntabwo twabimenye baza umushyitsi mukuru bati ntitwabimenye natumiye mukarya mukarinda mu bimaramo kandi ni umucyaro utabasha no kubona irindaza aho ngaho hafi ntabwo niyo waribona njya ngo niwe wenda ryari kuboneka ariko akavuyo kari gari n'ikari gukunda ndaburara none dore aho bigeze barambwira batihangane ati turarya batihangane twebwe twabiriye ako kantu ntabwo gashobora kumva mu mutwe oya kandi urari inzara ndari inzara gusa ndushye uzi ko ngubu bari bakwishyuye ariko bari bakwishyuye oya ni muri cya gihe nyine kitari kwishyura umva kandi cyari cya gihe kirimo kuguha tike yakuzanye hari n'abayikubeshyaga ntibayiguhe kuko hari ibihe nagezemo maze gutera imbere buke buke maze no kugira imodoka rimwe ngiye ahantu twabivuganye ati barambwira ati tuzaguha esanse ubwo niyo ngitinya kuvuga amafaranga iyo wivugaga wabaga waguye ahubwo nanarambaraye noneho bampa amverope barazinga bahita bayishyira mu mufuka nanjye si ubwo watse imodoka uragenda ntabwo ari njye wakije ntabwo nitwaraga ahubwo turahava noneho tugeze mu nzira ubwo nazanye n'umuvugabutumwa bambwiye bati nawe uzamuzane tuzamurebera agatike wumvaga bagashyizemo amverope none se ko nta kindi kintu nabonaga sabe uzi amafaranga nasanzemo n'ahantu kure nayarebye ngeze i Muhanga nasanzemo 2000 by'amanyarwanda by'amanyarwanda umuvugabutumwa uramwereka narambwiye ati rebera utagira ngo ndayibye yahise ambwira yari umuntu nawe uzi gutera inkuru kuvuga niba bari unavuga ngo aba bantu ngo ko batujyanye iro dasira ariko ushobora gusanga nta mafaranga bari bafite we yaberetse ndakubwiye ahita ambwira ngo aba bantu ngo ko batujyanye iro dasi iro dasi ubwo ni he ubwo iro dasi yarashatse kuvuga ngo iro de bari iro de bari rero ni ahantu bajya bavuga ngo hitwaga ngo kwa Makiri ngo habaga uwitwa Mifobusheti ni inkuru nyine zivuga ko hari ahantu ngo habiho abakene nyangwa gutyo simbizi impamvu ariko yambwiye ariko ntakavuga icyo gihe abarokore bakoreshaga wa mwaka nk'ikintu ati wapi ntacyo ati ndi iro de bari mbese ati ndi mu bukene ahantu habi niko yahise ambwira narayamwihereye iryo torosha gusanga nta kintu bari basa noneho yatahaga kure ikavuga kandi yabaye ya moto umugeze mu gihe hagati
yanamugeza atega moto ntago wabimenya buryo umuntu ufite ibibazo yanakiyaranje ukundi kuko icyo gihe ntago ari cyo cyubu ngo yashobora kuba yarafashe nka taxi akayasagura hakantu njye urumva nari meze neza ariko byansabye kwica amande njyewe nk'umuntu wamutumiye akajyayo wari kuvuga ngo ntayo bari babonye ni umuvuga butumwa uzi kwitangisha ku buryo ashobora kuba ari we wa mbere wabayeho uzi kwitangisha utumye wabona amafaranga uzi kwitangisha muri ADPR kugira ngo umenye ko ari naho twari turi hanyuma se ni gute umuririmbyi nawe aba yavunitse byonyine waratanze amafaranga kuri indirimbo amafaranga ubundi ntibyarimo oya ntabwo ari byo ubu ngubu ariko nibura basigaye babyumva kuki bagira igiseke kirimo miliyoni eshatu abaturage cyangwa abakristo batanze oya bari bitanze batanga n'amahene bari bitanze batanga hari n'abatanze imirima yari yakoze ibintu bikomeye umugabo bana yatanze kashi bashyiramo ibihumbi bibiri njyewe buri gihe ndibaze se cyangwa abaduhaye ibahasha itari yacu wenda bafite n'abandi bashyitsi birabinyuranya ariko nyine ni ya masomo y'ubuzima rimwe ntujye kuririmbira muri amerika bazaguha noneho amadolari barayatangaza batayatangaza nyine rwose namenya amakuru y'ahantu ntaragera ntabwo najya kuririmbira ngo baguhembe mu madolari uyu ndavuga muri amerika wenda avuga ahantu ujye ibyo kuririmbira uyu usibye no kuyampemba cyangwa kuyampa nk'ishimwe njyewe naririmbye inshuro nyinshi bakayanshyira mu mufuka wagira gutyo ugasanga niyo yuzuyemo oya burya nta muntu wampa ntareba ayashyiramo nayo kandi urimo uraririmba byibarere amafaranga njyewe nimba hari umuntu uzi ko yampaye atazagira ngo yampaye sinamenye jya uyampa ntabwo twahererekanya ntareba kubera icyo uzirebamo ndabizi twebwe twiga ibintu byinshi muri ubu buzima nkanjye ngerageza kunyura mu nzego zose ahakomeye cyane nkabona imana injyanye ubwo ndavuga nko mu nsengero nahaciriritse cyane kuko ibyo nimbivuga si ugupfobya insengero z'imana ntabwo insengero zubatse kimwe ntabwo insengero zingana nta nubwo zifite abakirisito bameze kimwe ahubwo na bene batanasa uracyumva iki hari urusengero ugeramo nawe wareba abantu ukavuga uti akavuga ati ntuye hafi aha nanjye nahasengera ndahasengera akaba n'ahandi ugera ukavuga ati si uyu muntu aba bantu baratura bagira amatora noneho te wari akantu mbona mu nsengero iyo hari abantu b'abakire beza basa neza bariye neza badafite ibibazo by'ubuzima n'umuntu uri gutanga inyigisho aho ngaho aravuga ati muri abantu beza b'imana n'ubuhanuzi waba utandukanye n'ubwo mu cyaro oya ahubwo hariya iyo ushobora no kugenda bateguye ibyigisho utahazi ugahindura bamwe bategura inyigisho yahindura cyo ko zari imana yamutumye yabitambutse ariko mvuga tuzaganiriza abantu ijambo ry'imana ukaritegura hari ahantu wagera ukarihindura ugahita urihindura hari n'igihe umuntu akubanziriza yavuga ibintu ibintu agahita akubwira ibibazo bahuye nabyo ko bafite pisine mu rugo umwana we yari arimo aroga barimo barakiniramo na baro asa wagiye ureba ukuntu dukora ibiganiro bitarimo gusega cyane ari na mbonye araseka kandi yitonda kukurusha nkanswe nyine nawe ubwawe ntabwo namenye uko mbisobanura none se inyigisho iyo umuntu aratanga ubuhamya ukuntu umwana we muri pisine bafite mu rugo byagenze gutyo cyangwa ukuntu basohotse bajyana muri hoteli ukuntu byabagendekeye n'ubundi akavuga ukuntu bagiye mu murima gusarura ingano cyangwa amasaka bagahurira rero n'utubazo runaka kubigisha biratandukanye inyigisho irahinduka ntabwo ari uguhinduka gusa urahindura kabisa irahinduka kandi imbere y'imana turareshya ni amakuru dufite imana nayo wenda izatubwira impamvu itureshyeshe umwe yaburaye undi yabwiriwe urumva umwe yaje n'amaguru yakoze urugendo rw'amasaha 48 ntiyigeze aryama amaze iminsi ibiri mu nzira atanariye nta n'ubushobozi afite undi yaje n'indege 5 ahita agera aho hantu bati imbere y'imana murareshya wumva aribyo tewo none se ari imbere y'imana nyine mureshya wahakana ugahabwa n'andi gisubizo uwihakanye imana tewo ntabwo urajya gushyingura ahantu ukabona ko no gushyingura byagoranye
nasuri ndumbwira ko aho aho njanje ntago nashinguye bigoranye ko ubujye ngo dusure mu bintu twavuze byunzarinde kujya kureba aho bashinguye bigoranye mama umbyara yaramaze amasaha hafi bukira abantu bagatangira gutaha twabuze urubaho rumwe ubwo abandi bizagora kurutabo akuruta nge ndabajya kureba igiko baba barashize tugomba gufata intebe ari nayo twageraga yonyine nicyo kintu yarasize mu rugo bavuga ati kirasigaye bayongeraho none handi umufunda ararakara ati mwimeshe umutwe ubwo wakumva duseka yagira ngo biroroshye babazi intebe none ikibazo nayo yari yaramunzwe yashaka kubaza cyane igakivunguka ivumbi hakavamo ifu ahita abireka yishyirira aho bukeye ntiyatera n'imisumari cyane tugira imana bamudukuriraho none ngo nzajya gushyingura mbone ko bitareshya ntago bireshya ndabizi sha iby'isi ni amabanga kabisa teo nabonye inkuru nziza ngo bagutenguye njyewe nari nzi ko byarangiye biriya bintu nari nzi ko byarangiye kera cyane ntabwo nagiye kubona mbona inkuru ahantu hose zirapostinze bati teo bati nyuma y'imyaka itandatu yego atenzwe yego itorero ryongera riramukomorera arongera afata igaburo ryera arongera yemererwa gukora umurimo w'imana cyagenze gute si wowe uri kubivuga se ni kubivuga se n'ibyo wabyo nyine ubu ku cyumweru cyashize ejo bundi nari iyigaburo ryera nyuma y'imyaka itandatu mu mvugo bavuga ngo kwegera ameza y'umwami ifunguro ryera itandatu nuko bara kuko bahamagaritse 2018 mu kwa mbere turi 2023 kirango umuntu yabara ko ari itanu ariko irarengaho kuko turi mu kwa gatandatu ni hafi itandatu niko navuga ariko byari byaratangiye guhwiwiswa muri 2017 ko bagutenze we guhwiwiswa bitaraba bitarakorwa bakibyigaho bagishaka ibimenyetso byo kugutera bacyakira amakuru bakimbaza ngo bumve ko mbyemera ukanabyemera bakongera bakakubaza ukabyemera njyewe se naka n'ibintu nzi mfitiye amakuru mbihakanira iki ufitiye amakuru w'abadafite ahubwo nababwiye ayo bari bafite yari make mbaha yuzuye none se kubera iki byatwaye imyaka itandatu utemerewe gukora umurimo utemerewe kwegera igaburo ariko urongera ubisobanure neza ntemerewe gukora umurimo mu itorero rya ADP ni mu itorero rya ADP gusa yego utemerewe gufata igaburo no kurya igaburo mu itorero rya ADP yego andi matorero igaburo wararihekenyaga ndetse andi matorero ni iwacu aho wararyaga kumva nta kibazo oya nayo naryo nariye njye se ko aho najyagayo ngiye kuririmba ngataha nari bujye ku igaburo ryabo nshaka none se waba aririmbiye gute bajyaga ku igaburo wowe ugahita wiheza nyine nararyihoreye kuko nari ndi bujijwe wari uri bujijwe ku igaburo cyabaga cyajyanye si igaburo wari mu itorero ryawe oya ubwo nari navuze nti nzarindira ngiye iryo naryaga none se tewo ni gute wamara imyaka itandatu utegereje gukomorerwa mu itorero ryawe kuki utageze igihe ngo ucike intege kuki bo batatekereje ko igihe gishobora kuzagera imyaka itandatu ni myinshi yego ushyizwe navuga ngo ushyizwe mu kato gatoya ku bintu bimwe na bimwe uretse kuba waza gusenga nk'abandi bose kuki utageze ubwo ucika intege ukaguma mukihambira niko navuga imyaka itandatu ni myinshi cyane reka nkubwire rero sabe iki kintu cyumve neza n'abantu badukurikiye abantu ntabwo duteye kimwe kandi uko niko kuri hari n'umunyarwanda wa kera njyewe ndacyaca imigani abantu bazanyihanganire kandi igihe hari igihe mba numva imigani nayo ifite ubusobanuro rimwe na rimwe buzima iyo nzi wenda hari n'iyo ntazi cyangwa niyibagiranye ariko imigani ya kinyarwanda abo umugani uvuga ngo umubaji w'imitima ntabwo yayiringanije njyewe rero tuvugana njyewe usanzwe uzi unamenyereye ndi umwe mu bantu bihangana njyewe ikintu kinaniye kukihanganira ni bike ntabwo ari ukwihambira njye ndihangana kwihangana cyane rero bihinduka kwihambira ntabwo ubwo mbizi nyine akunda kandi urihangana wakumva ugiye gucika intege ukongera ugakomeza umutsi nibyo bita kwihambira ndihangana kuko abantu benshi barambwiraga baciye na inbox no ku makomantari y'ibiganiro nakoraga hatari ko se ntiwajya no mu rindi torero hose si ugusenga
kandi koko hose ni ugusenga ni namatore hakoje numvaga atari cyo gisubiza hanyuma rero cyabitindije ngirango byari kugira ngo ni nige kwihangana cyane wenda nibizabura nundi byigisha uje utekereza ko ubu bwo nabivuga wenda ubundi sinari kubivuga uje utekereza ko jewe gutinda gutya ntago byatewe n'itorero ryose tuvuze ijambo itorero byatewe n'abantu bamwe baririmo cyangwa bari baririmo muri izo nzira naciyemo muri icyo gihe babyanze barabibangamira bafata umwanzuro wo kubangamira ikomorerwa ryawe ubundi iyo baguhagaritse ku mudugudu nibo batangaza kuguhagarika nibo batangaza kukwakira ubundi senderi umara mu bitwara igihe cyangwa umuntu atengwe yongera atengurwa nta gihe gihari uko mbyumva nta gihe gihari bakata ahubwo iyo bagutenze uri umuntu nyine wari usanzwe ukunda itorero ukagira izo ntege nke ugakora ubwo bujura ugakora ubwo busambanyi ugakora ibintu binyuranye n'itorero kuko ibintu bahagarikira nyine byitwa ibyaha byose ibyaha tubona muri bibiliya oya ibyo baba bakuvuzeho bashobora n'ibitari muri bibiliya wenda bakagutenga ntabwo bagendera ngira ngo ku bya bibiliya gusa icyo nenda kukubwira babikubonyeho bakagutenga hasigara kukugenzura kuza wakomeza guterana guhinduka kwawe bagenzura guterana hanyuma wakomeza kwera imbuto nk'umukristo uba wabujijwe igaburo nimba ari n'inshingano wari ufite ntabwo uba ukizikora igihe kiragera rero bakakuganiriza bakakugarura ntabwo habaho kujugunya burundu tewe reka nkubaze iki kintu kugira ngo tubikuremo isomo ngiye ntabwo nemera ko dusenga cyangwa se dushishikariza abantu gusenga ariko buhundu tewe warabyaye narabyaye umwana wawe aramutse akoze ikosa ukamuha igihano kirekire gituma wowe nawe mutongera gusabana itorero ngira ngo aba ari umubyeyi wawe ntabwo ari ngira ngo itorero ni umubyeyi itorero ni umubyeyi si byo iyo umubyeyi ahannye cyangwa se agize uburyo akosora umwana we akamukosora by'igihe kirekire kandi bimubabaza ngira ngo kutajya kwigabura uri tewe w'umuririmbyi isikunda si byo n'abakristo baba bareba nawe ubwawe ugira umutima urababara ese baba bagufashije cyangwa baba barushijeho kugufasha kujya muri bya bindi wavuyemo ndaza gusobanura wenda mvuze mu buryo bubiri dushingire ku kubyara ku kuba warabyaye urumva uravuga uti ubyaye umwana hanyuma akagukosereza cyangwa akora icyaha yego nyine ubwo tubyite nikosa wenda wenda ku mwana ntabwo nzi ko njyewe umwana nabyaye nagera ku rwego mvuga ngo yankoreye ibyaha bwo se ni ibiki ni amakosa njye ndi umubyeyi niko nayita ahubwo ibyaha njye mba mbarakoburiye buriya njye mba mbarako ibyaha nabikoreye imana ntabwo ubikorera umuntu ntabwo navuga ngo nabikoreye itorero kuko niyo batwigisha bavuga ati mukiranukire imana mwubahe imana mukorere imana niyo bakabaye idushyira mu bihano nanone ariko habaho n'amabwiriza yo kugira ngo wenda ujye ku murongo bakugenzure nanone ntibakureka gutyo kuko njyewe ntabwo ku mpana nigeze mbirekarama baraguhannye urabyakira gusa ndabyakira nkora n'ibishoboka byose harimo n'amananiza menshi ndagerageza uko nshoboye kuko sinavuga ngo nabwo ibyo nasabwaga nabyujuje ijana ku ijana kuko inzira zimwe zari kunsaba no kuzuza ibyo nsabwa zahise zikinga sabe buriya uzi ko bampagaritse nari mfite ibiterane nafatiwe nk'amafaranga noneho kare twaza tuvuga ko ibiterane bitabagamo amafaranga njye nahagaritswe narageze ku rwego mfata avansi ku buryo nshobora kuba mfite nk'ibihumbi 300 nahawe kugira ngo andi nzayahabwe nagasoje ari ukugira ngo hatagira undi uza akantwara abankene noneho nasabye n'igihe ngo wenda nzabanze nkora ibyo biterane biraka binsaba ko amwenya asubiza ayo wariye urayashaka none ngasubiza ayo nariye icyo cyonyine ni n'igihano kwanza n'igihano kinababaje cyane ahubwo kinagoye kabiri bari baragutumiye bagupropoza bitarakunda ugahita bakubwira ati bayo ubwo nyine ati ntuzirirwe uza cyangwa se bakaba baraguhaye avansi ukaguramo agakositime kugira ngo uzajye usa neza none se woya amafaranga nawe urayazi ni amahera arabura uhita uyarya nyine kuko uba wizeye yasigayeyo cyangwa ukanayakoresha ntaharanarwanyemo uri kuvuga kwihangana ntabwo uzi ko byageze ku rwego navuga ngo
rubi rubi cyane haba nk'ibiterane mpuzamatorero abantu bakamporopoza kubera nigirira uwo mugisha wo gukundwa n'abantu nshimire n'abantu bankunda imana ibaho umugisha noneho bandekarama bati muzamuzane haza mitorero bati uwo muntu ntago yemerewe bakavuga bati twe turavamo ubwo byari muzamatorero nko mu karere turati twebwe ibyo ntago tujye itorero ryanjye rikavamo bagitavuga ati twe turavamo ni mu muzana noneho hakaba intambara yo guhitamo tugumishemo ADPR cyangwa tewu kandi tewu nayo ni ADPR ahubwo ngo ifite ibibazo hari n'igiterane nagiyemo dukora amateraniro abiri turagabana yezu we none icyo kintu cyanyerekaga urukundo rw'imana aho rutandukaniye n'urw'abantu iki kintu abantu bacyumve neza tuba twagumye tuvuga duseka tuganira ni byiza guseka ndabikunda cyane kuko biramfasha ubundi ndaseka ku buryo ushobora kugira ngo mfitemo n'ubugoryi ariko ni nk'imibare yanjye mba narabaze njye sinazajya kwicwa n'agahinda kuko iyi si nayo iba irimo ibintu bibabaje byinshi gwisa useka mbese ndakunejeje kuko ibintu bibabaje ari byinshi mwisi hari ibintu bibabaje byinshi umurundo wabyo wowe wahisemo kujya wisekera nkora uko nshoboye nese ubu wakora iki noneho bagahita batangira gukora balance bakaba bati Theo abantu baramukunda cyane ariko itorero naryo twari guprofita mu korari amakorari yabo kandi korari iz'iwacu muri ADPR nyinshi ziba zifite ibyuma byazo ni abantu ibintu byabo barabyoruganiza simvuze ko abandi batabigira ariko jye nabonye iwacu muri ADPR n'igihe nakoreyemo n'imyaka namazemo ubu nari maze itandatu ntakoreramo wajyaga hano ugasanga urusengero rurahengamye gutya rurenda nko kugwa ariko wajya mu rusengero ugasanga harimo korari eshatu buri korari ifite ibyuma byayo amafaranga yakubaga urusengero babaga barayaguze bayafite mu byuma byinshi ubwo urumva njyewe abo mvuga nibo mbamo kuko uyu munsi ndimo hanyuma bamwe babalansinga bakavuga tuzabireke ati ntabwo tugukeneye ati byanze ati ADPR yanyu ati yanze umupasiteri wambwe ati reka ubu nzabigirende nkavugetse nk'uyu we ahava arashaka iki babyanze kandi ikiba igituma babyanga cyari cyo hari aho twagabanye noneho ikintu cyambabaje ubu nanahavuga ni muri Rutsiro bari bafasha korari y'igisenyi ni na korari nkunda cyane n'abantu barayikunda yitwa Betelehemu bayitumira mu giterane nanjye barantumira noneho ituruka i Rubavu igiterane cyabereye Rutsiro hari hakiriho rero abayobozi b'uturere muri ADPR abo bayobozi bose barahahurira urumva bari nka ba meya b'idini na korari iri hariya nziza iririmba neza hari igihe korari iririmba nkavuga ni inzongera ntange umuhamagaro nishaka ibyo kuririmba njyenyine mbireke ariko kuko mbona ari ibintu nanjye bingirira umumaro kandi nkakorera n'imana bimvunnye cyane ku buryo mbona ko izampemba nk'umuntu wavunitse wenyine nabwo nkabigumamo ariko amaherezo nanabikora ariko ntabwo mvuze ko nzabikora bambonye noneho nkora ikosa niko nabyise ariko sinarikoze narabanje njye iwawa korari na yizakare noneho twe tuvuye iwawa tuza twatinze kubera kugenda mu bwato tuza aho bita iboneza ni ibintu by'abantu ninjiye urumva hari hakubise huzuye abantu barunguruka mu madirishya batsindagiye abantu bambonye urumva inzira yose unyura muri bujye kwicara imbere barakubona bavuze induru ya yindi nyine yo gukomera ko babonye umuntu bari batari kubona kandi baje bamushaka bamutegereje ubwo ndavuga bategereje umuririmbyi ako ka mwanya uwari wabiteguye mpita bahita bamusohokana abashumba bajya hanze gukora inama ati ntago ari buririmbe abaturage baragushaka kandi bajya gukora inama kutari buririmbe nyine abapasiteri bahita babyanga ntago ndimo kubabeshyera noneho uwantumiye nawe yari yampaye amafaranga ye noneho no mu madorari kandi menshi uyafite nyafite n'andi nyategereje
umva naje najanye balance nandi yaryamye ukwiye yego ntago wahito yamara kuko umuntu arije yaguha tutazankoshona bitewe n'icyo gushakamo kandi akakibona ibyo bintu rero nibyo byo kwitondera banzura yuko bo bari bubanze bagahita banasohoka bagatahiterano ritarangiye nje ngakora iryanje ibaze kandi mukorera imana imwe umva se iteraniro riraba korari ririmba neza ndafashwa jye yumva nabaga ndi mu mwuka kandi niyo waba uri mu mubiri wafashwa nta muntu yewe kumva ibiryoshye n'ibibishye kiri tufite ikibazo nko ku rurimi rwumva ubwo rero bumva umuziki bumvira mu matwi urumva itorero risohoje noneho barimo basohoka nsanga muri korari harimo ngo abantu bakoze uko bashoboye baza kuko bambonye kuri posters ngo bankumbuye ko barebe uko ndirimba nyine tubane mu materaniro umuntu umwe araza ansangaho nicaza kunsezera barimo basohoka bababaye urumva iteraniro nirirangiye ubona ko nyine bitaryoshye guhitamo hava abandi ngo bakomeze umumama umwe aransuhuza arampobera ararira niteraniro arambwira ati nta kindi cyari cyatumye nza ati ni wowe ubwo se urumva ntazi kwihangana ubwo nanjye nahitaga ngira amarangamutima uwo munsi byarangiye se uririmbye ndirimbye kandi ryaba ryararangiye nkakora iryanjye noneho umuriro ukaka ahubwo n'abapasiteri baragaruka ariko bajyayo kandi bari bati niduterana hamwe baratumerera nabi abo hejuru kuko n'ubundi umuntu wangaga ko banyakira bavugaga ko ari umwe mu bo hejuru ariko nyine nawe ntabyerure akavuga ngo mube mumuretse mube mumuretse gato mube mumuretse se mugukorera imana hazamo ibice ibyo wabibaza baremye ibice nkanjye nabyo nagiye erega reka nkubwire tewo nge nawe turi abanyabyaha yego siko bimeze se turi abanyabyaha ahubwo cyane abadukurikiye se imbere y'imana baratunganye nese ntuzi ko ahubwo bibiliya ivuga ngo uvuze kuri umukiranutsi waba wise imana inyabinyoma uvuze kuri intungane niba turi abanyabyaha imbere y'imana birangana ibyaha yego ibihe ubwo ibyo aribyo byose ari ugutukana ari ukubeshya ari utwongutwo twose turangana imbere y'imana n'ubujura busambanye byose imbere y'imana birangana si byo ibyaha byose wakwica umuntu bingana no kubeshya none se kuki umuntu abeshya mu itorero we ntibamutenge yabeshye gusa ntawe ndumva babihakariki baguhagarikira ko wanyweye inzoga ko wasambanye ko wibye bya bindi nyine twita ko bikaze ubwo icyo kibazo mba ari njye ngisubiza abantu bazadusubiza uko babyumva none se ubwo urumva dukwiye kuba ducikamo ibice turi abanyabyaha twese kubera yuko ari bingana twafatanyirije hamwe gukora ibyiza no kurushaho gukiranuka mu nzira igana imana kandi njye mbona ibi biganiro ukora uzavamo umupasiteri kuko hari igihe utanga isomo urumva nkurikira ibiganiro byawe cyane mfite umwanya mfite interinete njye yutube niyo yatumye ngura wifi y'iwanjye mu rugo nanayigiriye icyifuzo ndabisengera bukeye umuntu wifi warayisengeye none ko nashyiragamo ka simukadi ngira ngo umuntu ajye mu isoko kuyigura bikajya oya kuyabona nyine narabaraga nkumva ntabwo bizavamo n'ibindi bintu nabaza none urayishaka ijambo nimba ari ugusenga n'akazi ugiye gushakiramo uragasengera tumfashe mu kazi nubwo buryo ari ugusengera ikintu hakaba n'umugambi w'imana tewo umugambi nyagasana gufiteho ntacyo uhinga nse nyine ko ndikukubwira ntejo bundi uri pasiteri ukamakanya iyo utangiye kujya impaka uhengamira ku mana ugiye kubwiriza njye ndimo ndavuga ariko nshingiye kukuri icyo nyagasani yanditse ku buzima bwawe niba uzakora album 20 ugapfa ntacyo twebwe tuzabihindura cyangwa indirimbo imwe gusa ugahita wipfira ntacyo twabihindura oya aho bigiye mu igenero ry'imana ntabwo mbonye ko ngo ikongere iminsi yo kubaho guteze ibizigihe uzapfira ibizigihe uzavukira aho hantu ntabwo nshaka kuhatinda kuko aho twari turi ntituravayo neza ntituravayo ariko ndimo nakubwira nshingiye ku kuri yego keretse umbwiye yuko atari byo ukambwira ibindi oya uko byagenda kose natwe turavuga ngo uko uzaba ntaho kujyaho kujya nese tewo
tukanakoresha imvugo zivuga ngo umugambi w'Imana ntuyoba abandi bakavuga ati kandi umva ikindi kintu Bibiliya iravuga ngo ijambo Imana yavuze nirihera usibye oya ngwira naririnda ikanari kurikira none igaho ngo ibihi bihundi noneho rero tukamenya yuko kandi batubwira ngo Imana yamenye sabe ataraba n'uruso mama we na papa bataranakunda noneho buriya ngo n'amazina twita niyo yatwise niyo yatwise amazina kuko ngo n'izina ryitwa ukiri mu nda yana hari amazina ariko baha abantu kumva yuko atari Imana yari hisemo njyewe ibyo ntabwo nabijyamo cyane ubwo ndi gusoma ibyanditswe nasomye buriya hari ibintu nawe ntekereza abantu iki ntago ari none urabihakanira iki ubwo si ibyanditswe waba ubyubahirije oya amazina ababyeyi baduha akamvugo ati sha wakize ntaryo ndivuga ntagira uwo nza gukomeretsa njyewe narivuga mbega amazina abanyarwanda uzi uko umuntu agwize n'umwana akavuga ibi n'ibikira ntabwo bakibikora leta iragenda ikabisiba akabwira tugenda umwite muneze munezero rukundo ibyo cyose tubikoreye ikindi kiganiro tugakora batubwira yuko ngo wiringiye imana na Theogene Theogene ni Kristo wiringiye imana ni ripagani tukabyemera sibyo wiringiye imana ni rikirisitu oya ni ripagani nirashaka kubihindura se oya ubwo se ni gute utari Kristo oya ariko uziko ryari igihe byancangaga kandi icyo ninyivuga mu cyemera najya rero nkavuga ati basuye n'Imana izagirire ko nanitwa wiringiye Imana uzi ko numvaga izina ryanjye nanjye ryampanurira neza ritankungurira hari amazina bameze nk'amakunguzi ariko njye navuze ko ngo Imana yamenye amazina ngo yatwise amazina tukiri mu nda wabona nayo tuvuga ngo nayo abantu bitwa abantu biterwa n'imyumvire ntirugira imbabazi nene se n'urugi urupfu nese rurazigira ahubwo noneho ntabwo uri kuvuga amazina ya nta kigenge oya harateye ubwoba nyine ntirugira imbabazi njyewe nzi umuntu iwacu witwaga ngo nta kavuro nta kavuro nuba arahari noneho kandi ni umukire nta kavuro yarakize bamwise ngo nta kavuro nuko ngo ntacyo amaze nta akavuro gisobanura cyumva ngo nta kavuro arangije arakira we abo mukire ni nawe mwana we wabo wakize cyane na n'ubu byaramukurikiye hari umugabo twaganiriye muri uba mu Bubiligi yambwiye ko yitwa Ndera yambwiye ko yitwa mwana we izina rye rirancitse ariko rirababaje cyane amazina menshi ndayazi nuko banashaka kuyavuga reka nanjye nanze kuyavuga reka twisubirire hahandi ukora iteraniro ryawe rirarangira nyine nanjye ndataha abo batashye mbere kandi ryawe rirakubita riruzura se baratashye nyine abantu abakiritsi bose barahaguma uranaturisha hari ibiteraniro dukora bidaturisha amafaranga ntabwo waturisha aho ngaho bino biterane binini ubona bifite imbaraga ntabwo biturisha gifite imbaraga kandi ntabwo mushaka guturisha oya biba ari ibiterane byo kuza gufasha abantu ahubwo dusigaye dukoreshwa dukora ibiterane ariko ubwo impamvu ngo dukoreshwa nabyo babyumve ni uko tuba dufitemo ibyo dukora cyane cyane nkanjye ndirimba ahubwo turi buhe n'abantu impano ibyago ngire rero noneho numwe mu giterane gifite abagiteguye babakire ubwo kubyita babakire ni urumva ni minisiteri bafite ubushobozi cyangwa tubyite gutyo bafite ubushobozi wenda bazatanga mama moto ukabona nk'umuntu akoze uko ashoboye amfashe n'ishati ati uwambabare ukahabwa igare ati nabonye amagare ati koko na tewe warimaye ko namenye ati ko ari wowe nanjye reka kandi njye simba ndi n'uwo mu batombora ati wampaye igare akavuga ati nyihera tutiriwe dutombora wari uzi yuko hari umuntu uba ufite inzozi zo kuzatunga igare mu buzima bwe akavuga ati ndashaka guhindura amateka y'iwacu ngo nawe njyewe noneho nandikiye imana ibyo byuvuga nkora n'urwandiko n'urupapuro mu bintu nayisabye harimo igare njye nshyiraho n'umubare wayo ryagura na n'ubwo nayisabye irishyashya hari umuntu uba ufite inzozi zo kuvuga ati ndituwe mpindura amateka ndanandika noneho umunsi yari tunze agahita yandikaho ngo yesu arakora
kandi arakora koko n'uje bana magara abanyonzi bawe twahe yaditse ngo yese arakora savyore byiwerere wowe biretse arakora nyine yamuhaye igare nuje etaje na wakahita avuga ati yese arakora ariko ntabivuge cyane akabivuga gakye akavuga ati yese arakiza yese aratabara bavuga utuntu twiza ngo umuntu agashyiraho kuri ka kabafete ngo kubera imana kubera imana kigare kandi nyine none ashobora no kukandikishaho kurya ataririje ari kodesha ari verisi nesuku seti wowe uzahera mu bitwe igare ukodesha ukandika aho verisa kubera yabuze ashobora no gutinya kujya kurengera ariko yari ishyiraho akantu kavuga ati ihindura amateka ati hindura amateka ariko abizi ko ari irya ntuza ari irya korona umugoroba ari bujye kuverisa ndesa hasi none ibyo biragutekereje n'amarira araza nzajya mbivuga n'ibyo ukureba tewo baragukomoreye ni iki wahombye kubitekereza mpomba ku bijyanye n'ibyo bagukoreye ntago wabura igihombo ariko nanone naboneyemo urukundo rw'imana kuko abantu ntibakuretse abantu ntibandetse cyangwa imana aya abantu basanzwe oya nabonyemo urukundo rw'imana n'abantu kuko buriya abantu nabo banyereka urukundo biciye mu zindi nzira imana yaciye ngo mbagereho muri uru rugendo nabonyemo imana nigiramo kwihangana cyane nigiramo buri kintu irindi somo nize nabwo nyine nayasanzwe menshi tuyigira ku bantu mboneramo nyine n'umwana w'umuntu ukuntu ari umuntu atari imana hanyuma ibyo nahombye byo ntago byabura ni na byinshi ibyo wahombye ni byinshi icya mbere kumara imyaka itandatu igaburo nahombye ryonyine iryo umugati barya buri uko bariye uyegeranyije ni myinshi byaba ari byinshi naho biririye mwe wahabwa icyo tunywa cyitwa amaraso ya kristo kandi bari fanta icyo biri cyo cyose biba biryohereye ariko ntabwo bikunda kuba ari fanta bishobora kuba ari ibindi bintu mba mbona ari umutuku ntabwo ndabaza ariko nyine ni tubyite uko nguko nabyo ugiye usuka ahantu uko banyoye udasukaho nabyo nari kuba nari ariko ubwo aho ndimo nko kuganira ariko tekereza icya mbere nahombye gukorera imana muri iryo torero kuko iyo ukorera imana ntago ari itorero rizaguhemba n'imana izaguhemba ariko niba baba bakubujije kuyikorera kandi ukajya kuyikorera ahandi nyine ariko urumva njye baramombeje kuyikorera aho ngaho baguhombeje imbere y'imana wowe uzareba nyuma ya itwishyurira imyendere gatewe ubwo ibyo birarangiye njyewe nakubwiza ukuri naranahombyerega hari ukundi kuntu nahombye njyewe ntunzwe no kuririmba kandi bigitangira nashyizemo imbaraga zose kugira ngo mve mu gihano uzi ko njyewe nigeze no gusaba ngo avuga ati basi se nimba bisaba ko nakongera nkanabatizwa nkiga ku gice nkongera nkashyirwa mu mazi menshi bakavuga bati tugukuyeho ibi byaha tugukuyeho iyi myanda nari kubyemera biranga noneho buriya igihugu dufite ni gito urabyemera ko ari gitoya ukurikije kiri mu bihugu bito rwose wenda si cyo gito ku isi ariko kiri mu bito ariko ni gito noneho niho wakoreraga noneho itorero nakoreragamo cyane ryari riri barafunze noneho n'andi matorero menshi yahise agira ubwoba bwo gukoresha atewe none abahobotse tuzahamagara umuntu itorero ryahagaritse ariko hari indirimbo waririmbye yitwa ngo imana ikamya akagezi aho niho ndi kugana aho niho ndi kugana nkavuga tubwo imana yaranakoze gushyiraho n'uburundi bwumva ururimi mvuga ikamya akagezi yateguye akandi kuko najyagayo ariko none umva ikibazo cyari kiri nahagaritswe naho bitameze neza abantu batajyayo imipaka yarafunzwe bikaze ubwo nari nsigaye ntunzwe no gukorera nko mu bugande no mu matorero atabyitaho kandi buri torero rifite umugeni
oya ahubwo ngira ngo nabataba mu itorero Imana ishobora kuzamukuramo kandi ariko bimeze erega buri muntu yaramuremye imufiteho umugambi ipfa kukurema se hanyuma rero nkagira gutyo akaza nk'abantu nk'ibiterane binini byajyaga bima amafaranga bakegerana bagaterana batiteho nitumushaka nkugira gahinda cyane none mfite n'amakontara njingira n'amakontara mba narasinye hari abantu b'abazungu bagenda bakora ibiterane ngaruka mwaka cyangwa ngaruka mezi mugavuga nakaho bazajya hose muzajyana ukemeranwa icyo bazago none iyo babaga bari mu Rwanda bakaba bakorana na ADEPR ugaho ngaho ninzara inzara gusasa ubwo nyine nahise nijyana n'antu wabwiye ngo genda nabaga nzi ko bitakunda nahuye mu ntuntu twinshi ntugira gahinda nese wakagiruka bigira ute ukajya kurwana uzi impamvu nkunda kukubaza gutya nshingiye kutubaza wanyuzemo hari umuntu ubugukurikiye none avuga ati ko giye horeresha nungu wako ari kwimyoza te agahinda wo gahimisha none iki kibazo ndagisubiza ngo agahinda ngahimisha ugahimisha iki ese uragira ngo ngahimisha kugira agahinda yagahinduka ukeretse ko nyira ari agahinda kanyako karakubabaza wewe none nimba utanabiza rero ndi mugana uvuga ngo agahinda gashira kandi aribaga ugunga ngo ngahimisha iki ikintu cya mbere ariko ubundi ubwo agahinda wakagereranyije n'igi niwo mubabaro ubundi mvugo z'ikinyarwanda nazo mba ngomba kubanza umubabaro uba utaraba agahinda agahinda kiba cyabaye none ikintu kirambye hanyuma se ko nyaba ngo ishavu n'agahinda ishavu ni iki agahinda ni iki umubabaro ni iki habaho ngo ni intimba intimba biba byaremereye hahandi ngira ngo urira ukanagira gutya ngo ugasekura byabaye intimba Jewe uzi ko numbigenza umubabaro utandukanye n'agahinda agahinda gatandukanye n'ishavu ishavu ritandukanye hehe ni intimba ubu wasanga ari n'ikindi twibagiwe numvisha ari byinshi umubabaro ntawe twari twavuze ni wo twahereyeho ngira ngo jewe tugaruke ku gahinda urumva jewe ibintu iyo binteye agahinda kuri ubu nkumva mbabaye uwo mubabaro nkugenera igihe ugomba kurangirira kuko ugumanye wakwica nka kumwe avuga ngo ubuze ko ari igitutsi ngo urakicwa n'agahinda njye kakarinda kunyica kaje habaye ikintu gituma ngira agahinda mbigenera igihe ntabwo nabyigumishaho urakagira ukavuga uti wagahinda buye na bibiri navuga ngo nunarakara ngo izuba ntirikarenge ukirakaye yego njyewe rero mbonye ibintu binteye agahinda mbonye ngomba gushaka ukuntu mbyirengagiza nkashaka indi mpamvu ituma mbivamo kuko ubigumyemo byagutera byagukururira byagukwegera niko mu kirundi bavuga iyo ugize umubabaro ukabije ushobora gukoreramo amakosa ugize ku gahinda agahinda gashobora gutuma utukana gashobora gutuma wubahuka ibyo wubahaga abantu ntibanagire ngo twabanje kubikerensa ko ari keza oya agahinda njyewe ngahimisha kukareka takihorera igihe nakagiriye se ko nabwo nakageraga kakijyana ubu karanshaka ye reka nkahimisha kukareka nese hari undi ukamfasha ndabireka urahari yego gumaho igenda ubu ngo ngira agahinda ku buryo natukura amaso ngo umuntu wenda ngo yamvuze njyewe nese ubu ukamubaza nk'urugero wenda nari nabivuze ni nabigarura nanjye wavuze ko ari ukuganira njyewe njya kubatizwa kera kwitwa Theogene nashatse umuntu umbyara muri batisimu ndamubura abantu barabyanga kubera ko twari abakene bigera ku rwego mama anshakira umuntu amubwira ati muzabanza mu mpingire ati kandi azajya kubatizwa mwaraharangije dufata igipatane ako ntago ari agahinda ubwo se ntikashize amankuru urakaye akagenda njya kubatizwa babanje kubigura barabigura ubwo ntabwo ibyo biteye agahinda abandi iyo wabonye isuku ubyara ntigiye kugurira utwenda ngenda nambaye ibyenda by'ishuri byansaziyeho nisize amamesa meze nk'umusazi utwo twose si uduhinda nikururire n'akandi njyewe
karaza ukavuga uti oya ndavuga ati gerayo ubusura gahinda ukikomereza na byagahinda wowe ndee hanyuma ninaho kutakitaho nibyo bituma ngira nuko kwihangana kuburyo uvuga uti wamaze imyaka itandatu je ni 10 nari kuzayimara cyangwa na burundu burundu se iki na burundu yabo nzi 10 uramutse uvuye ku isi ntiyabwiye burundu naga imana yabyemera nose nuzi uko twishingikiriza imana rega imana hari umuntu uzarangije igihano cya burundu se gute I hari umuntu uzi bafunze burundu akayirangije oya nta burundu bamwitorera nyine hari umuntu uzi kuri isi bahaye igihano cya burundu akagikora akakirangiza ntago ibyo mbizi buryo se ntago bakirangiza akabinuzana muri ibiganiro nubwo igihano cya burundu niba kirangiza iyo umuntu ari mu bihano nka kuriya nkuko byakugendekeye hari igihe ahura n'ibi n'amajwi ibigeragezo bya bindi waririmbye sibyo icyo bita temptation ndumva ari ikigeragezo ikigeragezo eh kubera yuko Theo bamutenze kubera yuko Theo bimeze gutya natwe reka tumugerageze ibigeragezo bikaza n'amajwi akaza wahanganye nabyo gute ku buryo ntibivuze kutanaguye muri icyo gihe dega nta muntu utagwa umutagwa agiye niwe nakwemera kambwira ati ngiye kuva navuka kuva n'abapasiteri sindagwa uwo nahita mwemera oya ushobora kuzamubona ukwisi ntawe nzaba ubwo mu Rwanda shingiye nyine wese ntukeneye uzabikubwira shingiye ku cyo bibiri yivuga oya keretse n'ibyo umuntu yaguhamiriza akakubwira ku bushake bwe kuko nta muntu umenye undi muntu ari imenya rero ati sinigeze ngo uwo ntiyaba ari mwese ngo turareba tugacumura twategereza twagera gute ariko bibaze gucumura mu gutekereza wenda kureba uburebye ariko no gutekereza ni hatari no gutekereza kandi none ibaze tubaho dutekereza gucumura ntitubivuge ibyo si ugucumura nyagasani we uturinde ibitekerezo bibi noneho kureba ugacumura ukanabikora nabyo ni ugucumura kandi n'uwatekereje nabwo abacumuye nyuze dutandukaniye mu moko yabyo moko yabyo none se ubwo ninde muntu waza kumbwira ngo sinigeze ncumura akavuga ko atigeze yifuza inzu ya runaka kavuga ko tegeze yifuza umugore wundi kwifuza nibyo byo kwifuza amazu n'ibindi byose uvuze ndatekereza ko nyango hashobora hari nge numva numva ushobora kuyireba n'uzo ukayifuza ngo uyijyanire noneze Theo unase wifu uyirebye uko uti nawe ukagira ishyaka ryo kuzayikora uti nanjye nzarwane ngere nko ku nzu nk'iya Sabe waba wifuje nabi uba wifuje nase nica harya sufite indi boyitwa icyifuzo ni icyifuzo cy'abantu ntago ari ikintu cy'abantu kibaye ubusa noneze Theo ngo ntuzifuze umugore wundi nyine kandi iyo umurebye ukavuga uti mbega umugore mwiza ubwo ubu mwifuza kaba kabaye njye mba ngira ngo uramushimye uramushimye se n'uwawe kandi nabonye hari abantu bakunda ko babwira ngo wambaye neza oya iyo ni compliment mu gifaransa kuba yambaye neza sava ariko ivuze uti umugore ni mwiza none se kuvuze nese umuntu mwiza nyine uburebye umugore mwiza n'uwawe ntukwiye kuvuga ukunda ntukwiye nyine suzi ko abagabo babigira umugore ni mwiza tu bakanicara bakaganira wenda we hano turi mu mwuka reka tujye mu reka tujye mu mwuka cyangwa tube mwiza ndese ubu turi mu mwuka kuva twatangira reka tuvuge mu isi umwe umugore acaho cyangwa umukobwa abagabo bicaye bakaganira bati umukobwa ni mwiza blablabla n'ibindi barenzaho ni cya gikomeye cyane imbere y'Imana barabe babyumva babivuga niyo mpamvu rero njye sinzi niba nzahura n'umuntu utunganye utaragwa uzaga umutegereze kuko abantu baracyaza abantu baracyavuka hari abazafata iyo myanzuro babigerageza ibigeragezo uhuye nabyo n'ubu buryo wahanganye nabyo ibigeragezaga nawe na byinshi kuko ubu njye uyu munsi nirinze kuvuga ibintu bigoye ubu ndi mu mashimwe ndashima Imana na ubu abantu bari kumpa congratulation niko siko muvuga muri za ndimi z'iwanyu mu bazungu congratulation niba turi mu banyarwanda oya n'umunyarwanda congratulation turayibona wari uri ahantu handi cyangwa mbivuge bivuge wagira ngo ntabwo nabibonaga noneho njye icyo ndi kukubwira njyewe birya ibi bintu byo kumagarika byatumye nimuka n'umuryango wose njya Uganda tujya kuba i Buganda mu gihugu kitari icyacu
nta wantumiye yo ngo ngwino ndagukeneye ndavuga ni reka mbariho njya kugeragereza kuko byari bimaze kwanga narahawe imbabazi naho nsengera ariko hazizo ngorane zo kuvuga ngo muwe muretse none kandi mu gihugu abenshi barankomanyiriza ati nitwagutumira bataragira barananije cyane okay noneho kubiwe abandi ubu ni ngo njye kubivuga bwa kabiri nacyo ni igikomere ubu umuntu wese abyigeho neza nahuriye n'ibibazo hari hakurya wandikire unandika kubita utababarira nsaba imbabazi mwibaru wifunguye nayiteshwa agaciro bahamagara n'abayobozi bose ukuye abiwacu abanyobora bakigira nk'abantu batabizi bakavuga ngibyo ibazo umuntu yaravuze ati nimuzamwagire itangazamakuru ryamuhamagara akavuga ati ibyo ntago ari twe bireba ahasengera ahasengera babwiye bati mutazavuga ngo tse bakicicikira njye Bugande ni naho korona yansanze mura n'intambara baranagukubita abantu bamwe bakanyataka wowe ntago tugushira amakenga ugaba ushaka kuvuga iki tuhuri maneko y'u Rwanda cyane njye nzi n'abantu nkahangaye nigeze kujya baranyirukana ati tubare gatatu niba udashaka kuzasubira iyo wavuye utagira urwara mu birenge ariko bwuzuye njyewe bino bintu nabikomerekeyemo ndangije nabane nanjye nzategereza ndebe umuntu umwe yigeze kungubitira umwana w'umuhungu mfite witwa Gadi bimwe abana bakina ni umwana yari afite nk'imyaka hagati yigaga garidiyene yari afite ine ndakeka ari nk'itanu noneho dukodesha urugo rw'umuntu afite umuhungu w'umusore ufite imodoka bimwe by'abana aragenda afata ibuye afata ikintu cy'ikibuye ayandikaho bimwe biga mu ishuri sasa nyir'ubwite aramubonera nta nubwo yabonywe n'undi ngo babimubwire yaraje gufatira umwana ntago nari ndaho hafi amukubita urushyi rumwe rw'abagabo yari umusore ufite ibitoki amucanirushyi rwo kuba nk'enyenye umwana byimbita amabyimba amaso urumusaza ari urushyi rumwe none mbonye ukuntu umwana yabaye nabi njyayo ntanjya kujya kuvuga bya bigande byanjye bitanashinga neza mbicurikiranya yarahagaze arambwira ngo sebo wa mugabo ngo wano wa fe wano si wa mwe nsubira mu nzu ati hano si iwanyu mpita nibuka ko ikintu cyankururiye ibyo bintu iyo yaravuze ngo hano ni iwacu ati wanapfa ngo imodoka iparitse iwacu ngo ubuse ngo ameneye parabulize niko nabyita ikirahure wakigura iki urumva yambonaga gute nk'umuntu udafite icyo mvuze usubira mu nzu nta kindi urengeje nasubiye mu nzu mfata n'umwanzuro wo kuhimuka njya ahandi urumva rero njye mvuga ngo nakomeretse gute uzi umuntu kukubwira gutyo warasize inzu iwawe ariko ubizi ngo ntacyo wayiriramo burya inzu ni icyo uyiririyemo ntabwo ari ukuba yubatse yubatse si ibiki nyine si inyegayo none se bwo udafitemo icyo urya ntibayigusoramo bakakujyana aho bajyana batagihumeka ubwo se mubwire ngo sinakomere uzi ingaruka na mbonye ko bimaze kwanga ngarutse mu rwanda sinagarutse se n'imipaka igikinze baramfunze bamfungana n'abana na ka kandi bakubise twese hari uzi kugira ngo umuntu imbere y'abana bawe umuntu agusake gukandakanda agukuremo umukandara kwambura ikofasi uko utuntu twose ajye mu bana kande mu miguno y'ipantaro njyewe ntabwo buriya mbere nshaka kuvuga ibikomere byaneye bya biri n'izina urumva azana inkoni imbere y'abana wabyaye akubwire no mu kinyarwanda wari uzi ko ari umuganda akubwire ngo ndagukubita abana bumva bumva nyine babaho batazi ko hari umuntu wakubita papa wabo abana batangira kurira byose ntabwo ari ingaruka z'uko nari narabuze uko ngira ukereka tunabihindure ko ari ingaruka z'ibyaha ariko nimba amabwiriza aravugaga ko wihannye ukisubiraho kandi hata raporo zaratangwa
bigagerekana nakubyiye umuntu akoze ikosa mukanamuhagarika mwakabaye mumwitaho kuruta kurindira ngo muzarebe ngo ngo ahinduka ese imbaraga zamuteye kugwa ntizakongera kumugusha kuki mutamufasha murajugunya mwebwe ngo muzategereza ahinduke ubuse ntabahagaritswe bakagendera rimwe ubundi suko ntabwo nimba koko abantu ari itorero ari umubyeyi nirizabazwa abana ryabyaye rikajugunyira satani igihumbi ku ijana erego jewe ibintu nabivuze n'urucyo ubwo urumva kuri je uzi gusuzugurwa abana bazi kukomeye bakurebaga kuri televiziyo bo umuntu mujyana mu biterane induru zikavuga tubyemera ibyaha n'ibibi nari nabikoze ariko nari nabyemeye pasiyo mpanwa gutyo bavuga bati urazira guhakana kandi urihana imbere y'itorero y'itorero nkihana n'imbere y'Imana n'umwitangazamakuru ego nase ntinyirike No, ndi n'umunyarwanda. Erega buri abanyarwanda tuzagira umwihariko hafi ku isi. Ndi n'umunyarwanda wabaye mu gihugu cyabayemo ibintu byabaye. Natinya kwihana ikosa. Nzi ntago nakoze ikintu kugira ngo nzagihakane byagorane. Tewo, ni iki wicuza? Imyaka itandatu umaze utenzwe. Icyo nicuza? Ntakicuza gukora ibyaha. Kandi byararangiye waranabibabara imbere y'Imana. Ariko nibyo nazize ni narwo rugendo, ni nabyo byakuruye urwo rugendo. Nakicuza ibyo byaha nakoze ubwo burangare nagize none se tewe yes umuntu ko ari umuntu kandi ukora ibyaha buri munsi niyo mpamvu dusenga buri munsi nuko tudatunga na bibiliya iravuga ngo musenge ubudasi giye tugere dusenge twongere dusenge twongere dusenge none se nuramukongeye gukora icyaha ku uri umuntu none se urubwo kuva icyo gihe bwo nimba hoze utondora ubwoko bw'ibyaha nta cyaha ndakoze kandi ntiwagutengeramo nanone utenze kunengeramo nenze se nyine si nyine watenga kabiri ahubwo ngo mu magereza bo barongera bakagufura babarire narwaye bakagiripe ndajya guseka nkumva ndifashe nkumva nshobora guseka ukuntu ukumva ugiye kukamena niko bavuga tewo kamene ntaribe nakundi wabigenza ndebyo ndi kukubwira ibintu biri ibintu byaba byiza dufashanya niyo mpamvu ujya kumva leta yashyizeho ngo abajyanama b'ubuzima nubona bitameze neza hari umujyanama w'ubuzima hari uwo muntu afite ibyo kurusha wenda wibera mu rutoki mu guhinga mu mbagara ntiwize iby'ubuganga nta makuru nta mahugurwa bakamwigiza hafi biriya bintu narabishimye kuba mu gihugu cyacu biha n'umwitorero byagombye kuba bihari w'abantu bakora abajyanama b'ubuzima bakabaye bahari noneho reka mvugishe ukuri cyokoza ibyo byo ntibabintengere kuva nenzwe kugeza nengu hari umuntu nibura umwe rukumbi wansuye no mu rugo ngo arebe uko bimeze avuga ati uyu muntu twajugunye hari itsinda nibura ry'abantu babiri baje kureba ati abaye ate ubwo se byo si ikibazo ahubwo aho niho wakibaza ati wowe wihambiriye iki kuguma ibyo se nabajije mbere nabibajije ngenda icyatumye nihambira nicyo cyatumye bandi bamvuga ati turakubohoye tangira witware neza kuko nanjye ubu kwitwara neza mbara nkavuga nti mu ncunge mu ndebe ngiye ku murongo naho mperewe imbabazi none se ubundi ukiri mu gihano watungana ubu ni jujuta bakakubwira bati runaka uzagenda umuterete niwe waguhemukiye burya sitwe ntabwo ari twebwe umuntu wabimbwiye nyihanganire sindi bumuvuge izina reba nk'umupasiteri ukuyobora akubwira akarira akavuga turabizi hano turagukunda atahera runaka niwe uri muri dosiye ati kandi agashaka kugira inama y'uko uzajyayo ubwo urumva mfite abo nagaye mfite n'abo nashima ntihabuzemo nk'abantu bamwe ariko n'umwe reka ndetse kubagira benshi umwe mu bantu basaga nk'aho banshinzwe bankurikira ndi no muri ni bugande no muri corona najyaga kubona nkabona aya mafaranga yo kubaho kuri mobile money rimwe yampa kuri mobile money y'inyarwanda simukadi nayitaye abimbwira kuri whatsapp simukadi nayifite nayabikuje ari uko ngarutse ibaze ibyo byose se si ibikomere ni ibikomere harya wambwiye ngo ni ibiki ngo ni ibiki by'agahinda by'ibiki twabivangavanze ngo ni ikiganiro ariko ni agahinda n'ibikomere byose n'ibintu
Benshi cyane. Theo, Imana ishimwe ko nibura ubu ngubu wasubiye ku murongo. Ariko wasubiye ku murongo imbere y'abantu. Imbere y'Imana ashobora no gusanga warasubiyeho kera cyangwa se ukaba utarigeze uwusubiraho. Weya. Imbere y'Imana ni wowe wenyine ubuhaza. Umva ukuntu bimeze. Eh. Ubugero umuntu washaka kungenzura yangenzura nyuma yaho mbereye umukristo. Ubu sinari umukristo niko nabyita. Kuko icyo cyantindije wenda na makosa babonaga. N'urugero ubwo ndatanga urugero icyo gihe cyose bagenzuraga ariko nk'ubu ese Theo mu bibazo byose wanyuzemo nta munsi washa wanditse indirimbo ntuyisohore kwavuga ati sha kambe ndetse imwe imwe zirahari warazandikaga ntuzisohore zirahari ngiye kuzakora kubera icyo utazisohoraga na narabyihorera ukirinda ko batekereza ko ari buri kuririmba Oya nizo nasohoye nyinshi bagize ngo nizo kubitutababarira nabo numvaga ari bo Oya kubitutababarira yabayeho bataramagarika Yamamaye cyane nyuma Wa munsi bakubitira ibugande n'imbya bakavuga ngo niyo ni yavugaga ngo no nimbwa ziramuka Barambwiye ati nta bandi bantu bwi Naniririmba imwe ivuga ngo uri igisambo waranyimye kandi ubifite atabwiye ADP None se Theo Kuki wandika indirimbo ugasanga usara we muracyurira umuntu umuntu abantu runaka Nase giye twahere wumvishe ntabyo twabanenga abantu wabuze banenga ubundi tse nabwiye abantu sibo babazabyumva ngewe nyine niyo myandikire yanjye ngewe ntago nzabundi umuntu tene uko indirimbo ariko gusohora nuko nafite internet ifite izina rigoye niba ari ngo umutwe ngo hejuru yiki Oya nabanje nkora indirimbo yitwa hagati y'umutwaro n'umutwe. Hagati y'umutwaro n'umutwe. Irasohoka nyuma. Habikise. Habingata. Iyo uririmba ingataze. Wari kuvuga ingata niwe gutunaniza. Ariko narabisobanuye ibyo wibigarura. Naririmbye ko hagati y'umutwaro n'umutwe haba ingata. Urumva? Mu mutwaro uburemere. Urumva? Ingata ni ingata ntigabanya ibiro ariko yoroshya umutwaro. Nibi naremereye. Nibuye ni noroshye. Eh ariko bya ntiyaburi kipima nayo ahubwo kiyongera. Ariko yoroshye umutwaro kuko nkanje nakoresheje kwikorera cyane. Nigeze kuvoma amazi ahantu n'uruhara ruraza. Urapfuka. Eh ariko nabaga nabonye nk'ingata cyangwa shiraho nk'icyenda nkagerekaho. Numvaga bimeze neza ariko gushyiraho ijere kandi ifite ka gatafari ngira ngo nicyo cyanankururiye uruhara hakiri kare n'umusatsi wagiye ubigenderamo ntabizi uwabara amajere kandi wikoreye ukuntu angana ntago wayabara n'intebo z'inyanya amajere kandi adashyizeho intebo z'inyanya z'umugabo twari duturanye wahingaga inyanya kandi nkikorerera ibimene tukavuga nizame naguritse n'izinyoni zariye hanyuma nkikorera inzima kandi bakagushyiraho utunga ngo uruzima utanarurya bakaguhemba izamenaguritse wowe niko byari bimeze kuguhemba ni ibimene izo mwakandagiye musoroma izinyoni zariye kandi muzijyana kure ariko nkaba mfitemo n'indi mibare nanjye akabantu ubuzima ni atari nk'ibyo by'inyanya mba mbyibutse mugasoroma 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 murunda musoroma murunda umugabo najyaga nzisoromera njya mubona pe ukaza nko kumucunga ugahita ururya wagucungiramo n'urwo uri buri ukarya urunyanya rumeze neza hari n'igihe ari rwo warariraga nka mama cyo gihe hari igihe yabaga yigira nko mu kabari yasinze wazijyana ugasanga ntari ukahuza ishize ejo zikaba zatangiye kubora zikazanahahera zikamera naririwe ntundi inyanya bampaye ibipfu ukarya urunyanya ukaryama rumwe cyangwa ebyiri Theo reka tugane ku musozo njye nari nzi kuvuga twabirangije no kubigarushye kandi ubigaruye nakomeza nkavuga akabazo kanyuma oya numvise agahinda ahuye nako akabazo kanyuma agahinda ntikabura oya naje mvuga ngo uyu munsi ndi yaranja ariko haranahuriyemo n'utuntu twinshi noneho nigiyemo kwihangana yiwere ngerega ubu nibwo nibwo nzatangira kugira icyo mbivugaho mbe najya nko mu rusengero noneho iwacu noneho utanga ubuhamya mvuga ubuhamya ntavuze n'ahantu aravuga bimwe byo ndeka byo ari ibintu ubona ko wabivuga biri bo
duri bufatireho nk'abantu kubafashirizaho bamwe batareba ya kamera batagira rya koranabuhanga nabo hari ibyabone babikiye nzavuga nabyo byo muri uru rugendo ningira amahirwe yo gukorera Imana nyine bakantumira kandi numva niteguye cyane mu bintu twavuze wahuye namananiza cyangwa se no kunanizwa warananijwe niko byagenze nge nanizwe ko ari ibintu byarangiye abantu bose benshi niko hari nundi wambwiye ngo ngo none se ngo byari bikirimo nge numvaga hari gihe twizoze kubona ikiganiro kera nka 2018 kiragiye numvaga byararangiye uwo cyo gihe ariko natunguye n'iriya nkuru habaye mamananiza yakozwe n'umuntu yego sibyo warananijwe pe bikozwe n'umuntu nimba wenda ahubwo nimba atari abantu nkaba naramenye umwe ukaba waramenye umwe yego umuntu rero niyo tugiye gusoreza umuntu ni iki umuntu cya mbere ni umuntu cyo ni kimwe icya kabiri umuntu ni mugari ngira ngo mugari ni nawe munini cyangwa muremure mugari ni mo imbere ntabwo umuntu ni uwo kwitondera usibye koje umuntu ndamutinya sibye ko namutinya kuruta Imana ako n'umuntu ujya umwitondera kuko woreka ngo urugero uwanyimye imbabazi cyangwa abanyimye imbabazi ni abantu ariko n'abazimpaye ni abantu aho niho hagaruka rya jambo twavuze ngo tukiri naho ngo ry'umubaji w'imitima utayiringanyije tukiri naho reka nshimire noneho ubuyobozi bw'itorero buriho ubu kuko njyewe abo naziraga barabo hejuru kaduha icyubahiro abaziraga babandi bafunzwe oya hafunzwe benshi oya ntabwo tugendera ku bafunzwe urugendo nakoze habayemo abayobozi batandukanye gereka nshimira abampaye imbabazi abariho ubuyobozi buriho buyoboye ADEPR kuri ubu bashimire ko nibura wajya ku gapisine utuje umuntu ashobora kuvuga ati nimbera nanani nanyereka tumurwaze reka rimwitore ese ubundi wanjugunye njyewe ukumva nzatungana gute ntaho duhurira n'ubundi bavuga bati warasambage kandi hanze cyangwa none se ubundi ubwo wankure umbona gute ubwo ubundi ntiwamana ngo ugaruke umpane ubu abangaba nibo bakoze ibintu byiza nibura bazajya banagucungira hafi bavuga bati kuko niyo uwo muntu aza kuba avuga ati hari ibintu bitaratungana ariko ibintu bitaratungana yari kuba atavuga byari kuba ari amatiko atari ukuri umuntu yarambabaje undi arampumuriza bizarangira umuririmbye rero buri abantu nahereye kera mbaririmba ntabwo naririmba umuntu ku giti cye ntabwo namushimira ku giti cye ndavuga umuntu umuntu namuririmbye kera ndavuga ngo umuntu ashobora kukwanga akakwishyiramo ngo agatanga ibiguzi byinshi ngo ntukabeho ngo byose bigahinduka ubusa izo ni iza kera nanjye nazihinduka ariko bigahinduka ubusa nawe bikamuhindukira ubusa imigambi yigapfa ubusa bikarangira bidakunze ariko njyewe nawe ndakariye cyane iyo ibintu birangiye biba birangiye ariko nanone ibyo twigiyemo n'abandi babyigireho ejo byaba no ku wundi icyo nicyo gituma tuvuga ibyaba tebura ngushimire sibyo nanjye ngushimire nibura kubashije kuza kuganiriza abantu bawe abantu bagukunda nari nzi ko ari abantu bo kwa Sabi njyewe si wanjye ko turi batatu njyewe n'umugore n'umwana ariko nyine erega ibindi ni iby'Imana ntabwo ari ibyacu abantu bawe abantu banjye n'abawe hano se nta bantu bawe barimo barimo pe hari n'abantu baje kubera wowe bavuga ati Theo turakwikundira bakaguha n'amafaranga ahubwo niwe waburamo n'uvuga ati nawubi wa wundi wundi umuntu yego yabacyari igipfu kandi umwe ni wowe mukunda cyane ikiza cy'umunyeshyari se kadatera imbere barabivuze ntago bikunda kubera ko Imana izana imigisha igasanga uri mu matiko Theo reka dusoze ni wowe uri busoze njye ndakomeza n'uguma kumvugisha reka dusoze muri ubu buryo n'ubwa kabiri tugiye gusenga kubera Theo ngaho senga ni wowe ugiye gusenga nta kibazo na dore ko gusenga turi kumwe na mama Eric mu kiganiro twakoranye tugiye kongera gusenga kubera yuko wahawe imbabazi nibura dushimira Imana ko abisi ko abantu baguhaye imbabazi bisi sabisi se
nubwo muvuga ngo muri abakina abaki ariko turabisi oya nundi ntacyo bitwaye ngabure ka dusenge dushimire ni imana yabakoresheje yabakoresheje ako ndaneze nawe kaba yaragukomeje nibura eh imana yarankomeje abantu bavugaga ko nta bishobora kukwihangana ndigwa inagukomeze ntuzongere kugira abantu bakugusha cyangwa nanjye sinzagwe narindiriye n'abantu ntuza oyaregaye akankubwire tewo nta muntu utagwa nese kitiganiro gisubije mu gutangira ubwo ntabwo kiri butangire nyine nese ko yarukiye ngo batazakugusha nabo babyumve barumva se abantu kandi bavuze karantu bagoye nabo babyumve nyine akobwa bari hano hanze rega mu byukuri birashoboka reka dusenge birahagije tuganiriye ibintu bimeze gutyo n'amasaha mfitarimo arakura kandi ugiye mu gitere mu rusengero ndagiye mu materani n'ureka dusenge tewo tutaza kuvuga ibindi bintu ibindi naho ubutaha nibiboneka byo kuvuga kadusenge mana yera yo mu ijuru mana ishobora byose muremyi wacu murengezi wacu mwiza turagushimye hano imbere ya kamera tuguhaye icyubahiro kubw'imirimo myiza udukorera uko bwije nuko bukeye kuba tubashije gusenga nuko tugihume ku mwuka w'abazima kandi tukaba turi bazima no mu buryo bw'umubiri tugushimiye rero iyi myaka itandatu yari igiye kuzura mfite ikibazo uyu mwanya nkaba icyo kibazo kivuyeho tugusabye imbaraga z'ibihe bisigaye imbere kandi dusengeye n'abantu bose bazumva iki kiganiro nabo bazahabwa umugisha kubwo gutega amatwi bakumva aya makuru ndawubasabye rero izina ryawe nirihabwa icyubahiro ibindi byose tutiriwe tukubwira urabizi nabyo bidukorere kubw'imbabazi zawe mu izina rya Yesu Kristo amen.